La Marseillaise. Nyuma yo kwikomozaho gato ku munsi w'ejo, uyu munsi noneho biremeye kwivugaho ku mateka yatangaje. Cyane ko hari umufaransa wakoze akantu. Gujya kuza bwa mbere, hari mu rwego rwo kongera morale abafaransa bari ku rugamba rwo guhirika ubwami muri Mata y'1792. Kuri ubwo, meya w'umujyi wa Strasbourg yaje gusaba umwe mu bajenerali be, Joseph Roger, wari n'umuririmbyi, guhimba indirimbo yazana ishyaka ku rugamba. Uyu yaje gukora mu nganzo niko gushyira hanze indirimbo ku ntango yari yahawe akazina k'indirimbo y'intambara z'ingabo za Rhin. Benshi batangiye kuyega. Gusa mu mujyi wa Marseille hatangiye igikorwa cyo gushaka abakorerabushake bagombaga kujya mu mujyi wa Paris, aho bahabwa impapuro zanditseho indirimbo, maze niko kuyiga ku bwinshi, bamanuka i Paris bayiririmba. Iyi byaje kurangira ihawe akazina ka La Marseillaise. Inyikirizo yayo yaje kuba indirimbo yubahiriza igihugu cy'Ubufaransa no kugeza magingo aya, aho igira iti: mufate intwaro bene igihugu, mujye muri za batayo, tugende, maze amaraso y'abanzi bacu ariyo yuzura mu mirima yacu. Aha bakaba barerekanaga ko ari igihe cyo kwitanga ngo batabare igihugu cyababyaye, nk'uko indirimbo ikomeza ibitangaza. Uyu nawe tuvuga, nyuma yo kugerageza ubugira gatatu ntabwo yacitse intege. Yaritanze, yarakomeje, yarahatanye, yarakotanye. None Imana n'aka kaguru ke karamushumbushije kuri uyu wa kane. Ouais, ça fait plaisir de gagner ici. Birashimishije gutsindira hano cyane cyane Musanze, kuko twakoreye stage ukwezi kose muri Mutarama. Uyu muhanda twawucagamo buri munsi, bityo nari nkuzi cyane. Ni ikintu cyanyuze pe, bityo birashimishije. Parce que j'apprécie vraiment et donc ça fait plaisir. Moi j'ai vraiment bien aimé le Rwanda dès que je suis venu en stage ici en janvier. Mu by'ukuri nakunze u Rwanda kuva naza hano muri stage mu kwa mbere. Iyi siganwa riri ku rwego rukomeye, kuko buri gihe tuba turi ku butumburuke bwo hejuru. Twabanyaburayi ntabwo tumenyere ubwo butumburuke, ariko stage yaradufashije cyane, nubwo rimwe na rimwe bitugora. Gusa n'imyiteguro myiza ya gahunda ikurikiye mu mwaka, aho hanini tuzakinira ku butumburuke bwo hasi. Je pense que c'est une bonne préparation pour les objectifs après du reste de la saison, qui sont plus au niveau de la mer. Uwo ni Pierre Latour, umufaransa watwaye ubugira kabiri shampiyona y'iwabo yo gusiganwa n'ibihe. Umufaransa wakunze kugaruka mu mihanda bikarangira abuze gato ngo atsinde. Uyu niwe wegukanye agace ka gatanu ka Tour du Rwanda, kavaga i Musanze mu mujyi kerekeza muri ka gace kamaze kwitirirwamo abana b'ingagi bagera kuri 397. Kinigi ni agace kihariye, no kukavuga burya urabanza ukitonda, kuko ubukerarugendo bushingiye ku ngagi aribwo buri kwinjiriza amafaranga menshi igihugu dutoye. Kandi dukonda, urumva se hadakaze cyangwa se urabishidikanya ngo uzahasore urebe. Ubundi mu Kinigi iyo tuvuze Kinigi mu buryo bwa tourism, tuba tuvuga Parike Nasiyonali y'Ibirunga, tuba turi kuvuga ibikorwa bisurwa muri Parike Nasiyonali y'Ibirunga, yaba ingagi, kuzamuka Ibirunga, Golden Monkeys. Dufite byinshi byo gutanga muri parike byo gusurwa, ariko nanone no hanze hariho caves, hariho Buhanga Eco Park, kujya kuri Twin Lakes hose ni hafi. Twita ko ari Musanze, ni Kinigi, ni Ibirunga, tuba turi hafi aho ngaho. Ikindi cya kabiri, iyo tuvuze visit Kinigi, visit Musanze, visit Rwanda, ntabwo ari ngombwa kujya muri parike, ahubwo ni ubuzima bw'abanyarwanda bakareba Kinigi yera ibirayi, ikera ibishyimbo, ikera ingano, ikera ibintu byose kubera ubutaka bwiza. Iki nakongeraho ni amahoteli. Ikintu kigaragara ukuntu visit Rwanda, ubukerarugendo bwo mu Rwanda bwahinduye isura ya kano karere, yaba ari imihanda, yaba ari serivisi nyinshi zitangwa, cyane cyane n'amahoteli mpuzamahanga. Uhaheruka mu myaka itanu, iyo agarutse asanga wagira ngo nta handi hantu agiye, ariko ugasanga ni Kinigi, ni Ibirunga, ni u Rwanda rwubaka isura nziza umwaka kundi biturutse kuri visit Rwanda. Agace ka none kari gafite uburebure buciriritse nk'ubwa Ntoza, dore ko ibirometero 13 byonyine aribyo byakinwaga kuri uyu wa kane. Gusa nabyo byakinwaga ku buryo bwihariye, dore ko ku nshuro ya kabiri muri rino siganwa abakinnyi basiganwaga n'ibihe, ariko kuri iyi nshuro buri mukinnyi agakino kwe. Gusa burya ngo bagabo si ubutombi,
abakurikiranira hafi Tour du Rwanda bavuga ko kano gace ariko kari buze gutanga uzegukana Tour du Rwanda uyu mwaka. Ubanza ariko atari ko byagenze. Gusa gihari nuko byarangiye abo dusangiye igihugu bimyije maso nka cyakiyoni nyuma gutwarwa umunopfo w'umutari. Simvuga ariko kimwe cyatsinzwe ejo na ya kipe ya gasozi. Ahubwo nuko bene gihanga basigaye mu isiganwa ibihe barashwaga byiye ku byinshuro zirenze 30. Kubera kano gace konyine. Umufaransa Pierre Latour ukinira Total Energy niwe wegukanye gace ka gatanu nk'uko twabikubwiye ka Tour du Rwanda 2024 nyuma gukoresha imata 23 n'amasegonda 31. Uyo yakurikiwe n'umubirigi William Junior Reself wa Sudan Quick Step wakoresheje imata 24 n'amasegonda 5 ahita nambara umwambaro w'umuhondo ahamaze gukoresha amasaha 9 iminota 47 n'amasegonda 39 kugeza magingo aya. J'ai tout donné aujourd'hui ici au chrono. Natanze byose uyu munsi. Ngusikanwa n'ibihe biba bigoye cyane. Kuko ukomeza ujya hejuru nta kuruhuka. Noneho wongeye ubutumbuke biba bigoye kurushaho. Rero rwose nashimishijwe no kuba kabiri nkambara maillot jaune. Ouais, je suis content de faire deuxième ici et prendre le maillot, oui. Burya niba ushaka gupinga urukundo cyangwa se imbaraga z'abashyigi bacu ndagukomeje. Nako kugira ngo Imana itazakumbaza reka musomere ibitabo byera. Mwitangira ibice bitatu murongo wa 8 haranitse ngo uwiteka Imana ihamagara wa mugaberamo baziturihe. Arayisubiza ati numvisha imirindi yawe muri ingobyi ndihisha kuko nambaye ubusa. Iramubaza ati ninde wakubwiye ko wambaye ubusa wariye kuri cya giti nakubujije kuryaho. Uwo mugabo arayisubiza ati umugore wampaye ngo tubane niwe wampaye ku mbuto z'icyo giti ndazirya. Iyo ukomeje muri icyo gitabo cyera ukajya muri Samweli wa 2:11 bakubwira uburyo umwami Dawidi washimwaga n'Uwiteka yaje gutegura uko yakwicisha Uriya kugira ngo yitwarire umugore we yakundaga Betisheba. Mu gihe usubiye inyuma gato ukajya mu bacamanza 16:6 naho wasanga uburyo igihangange Samson cyaje kwigarurirwa n'abanzi ba Isiraheli nyuma yo kugambanirwa n'umufilisiti akazi Delila. Byose akaba yarabikoze kubera urukundo ngo barakaze niko KNC yabaririmbye. Bityo na Munyaneza Didier Mbappe umunyarwanda rukumbi ufite umwenda yambaye yarawukoreye aho kuroba ari we wa mbere uzi imbere mu banyarutsi beza sprint intermediaire ngo byose yabigezaho kubera umugore we yihebeye. Ni mbere na mbere ndamushimira niwumba hafi ubuzima bwa buri munsi ni umudamu wanjye antera motivation antera nawe ntekereza ko rero iyo ufite umuryango uri mu rugo niyo mpamvu ni stage yari ikenewe. Nawe ntagira icyo bivuga hano uvuga iki kuba uherekeza Didier akaba arimo aritwa neza kugeza mu Tour du Rwanda? Ni by'agaciro kenshi iyo mbonye yuriye podium mba nishimye cyane nk'umuryango muri rusange. Mbere n'icyo wamubwiye mu gitondo wenda mbere yuko atangira isiganwa rya none? Namubwiye ngo courage akomeze agerageze yitware neza. Abandi banyarwanda Maniza abaye Eric bakunda kwita ka radio na Nsengiyumva Shema wa Masters bageze mu kinigi bafite ibihe by'umwanya wa 33 na 31 aho bakoresheje iminota 26 n'amasegonda 37. Mugisha Moise ntabwo yahiriwe n'aka gace kuko yabaye wa 49 byatumye ku rutonde rusange abo Bunyarwanda wa kabiri mwiza ahari wa 21 akarushwa iminota 3 n'amasegonda 25 bivuye ku masegonda 7 yonyine yarushwaga. Uyu azi nyuma y'amasengesho vainqueur uza ku mwanya wa 20 arushwa iminota 3 n'amasegonda 13. Muri rusange abakinnyi 78 nibo basoje isiganwa kuri uyu wa 4. Tour du Rwanda 2024 ikaba izakomeza kuri uyu wa 5 tariki 26 Gashyantare hakinwa gace kayo ka 6 aho abakinnyi bazagurukira i Musanze berekeza kuri Mont Kigali ku ntera y'ibirometero 93 na metero 300 izanyura kwa Mutwe Haratwa Mer de Kigali igasorezwa kuri Mont Kigali. Reka rero tubonanire mu murwa kuri uyu wa nyuma w'isabato hamwe na buri umwe none n'iteka ryose. Toca inchimbali.